imbere yacu by the shadows of the enemy, cyangwa se igicucucucu cy'umwanzi. 2025 Mr. Bucece mu gace intandaro y'ibyishimo nagarutse mu comeback. Benshi bari baravuze ngo ntabwo nzaza. Ni saa 8 z'ijoro ni Kiss Brown ati ndetse yewe amazina yawe aracyari mu ntekerezo zanjye nyine aracyangarukira, aho mfite akarahure gato ka whisky ndetse yewe ndetse nkabona n'inzibutso zako zose uko zari zimeze. Ati ndibwira muri nge ko ahari mfite kuba nabyikuramo. Ati ndetse yewe rimwe na rimwe ko mfite nyine kubirikira gutyo nkavuga nti ntari biwana, ariko se nacicika gute mu gihe nzi ukuri kwa nyako kurenze kuri nge, ndetse yewe ukuri uteye ishema. Ati ikindi kandi ndacyumva intambwe z'ibirenge byawe mu ntekerezo zanjye, aho ngenda hose nyine mba nyumva. Ati kandi ikindi ndacyumva na kwa kuyambira kwawe nubwo bimeze nkaho nyine ari umuzimu gusa ntabasha kwirengagiza. Ati ariko se nakwirengagiza nte ko byibuze ari iruhande rwanjye, navuga ngo kuko ngo genda cyangwa se ibyo ngibyo ngo ntibigende. Ati kandi ikindi ntabwo nabura kukubwira ati byibuze gumana nanjye. Ati ese kano kanya byibuze nakomeza nkabeshya iby'izina ryawe. Ati ibyo bihe bibaye byibuze byagaruka. Ati hari byinshi nahindura, hari icyo nahindura ishusho nari nambaye. Ati bikamera nkaho byibuze iby'iryo joro urujijo rwari ruhari, umutima wuzuye ibibazo bidafite ibisubizo, ibyo byose nabikuraho. Warankundaga pe, kandi ikindi wakomeje kuba wacicika kuko wari ufite ubwoba. Ati nakifuje rero ko byibuze basi nakabaye narakwegereye hanyuma nkakora icyo nari nkwiye gukora hafi yawe. Ati kandi ikindi nakabaye narasetse hanyuma iyo nseko byibuze igashyiraho inzibutso nziza zizakomeza, izo zikajya zihora zisubira. Kandi ikindi mu ntekerezo zanjye mfitemo inkovu, izo nkovu ntabwo nabasha kuvuga ngo zizakira mu gihe udahari. Ati kandi ikindi ndacyabona cya gicucu cyawe buri munsi, ishusho yawe buri munsi uko mfunze amaso yanjye. Ati ese koko nakabaye narakubwiye nti ngaho genda umvire mu buzima, ntabwo ari ubwo buryo mba narakuretsemo. Byibuze basi mba naragusabye imbabazi, ntabwo mba narakubwiye nti caho ugende, ahubwo nakabaye narahinduye ibyo. Ati ubwo ibyo rero bibaye ndumva naba gusaba ko byibuze twagumana. Kano kanya ntabwo ngishaka kuba nabeshya ngo nongere mbeshye izina ryawe. Niba koko ibihe byakongera bikagaruka nahindura ibyo nari narasizeho bikingiriza. Ati nkuko byari biri muri iryo joro, iby'urujijo no kujijingitanya byo nkabikuraho, kuko umutima wanjye wuzuye ibibazo bidafite ibisubizo. Ni ukuvuga ngo nyine ni kwa kundi nyine umuntu ajya aho ngaho akirengagiza ko nyine ibintu bikaba bihari. Niba uri aho ngaho ndetse yewe ukaba ukinanyitayeho, ukaba ukibyitayeho, reka amarira yose ndira byibuze basi agende. Ndarahira n'ukuri pe, ndarahira nawe umugabo wifuza nyine naba wa mugabo wifuzaga, ntabwo nakongera kuba kuko wabishakaga, kuko ijwi ryawe ryo rirakomeza rigenda riba muri njye rigaruka nk'ikintu nyine riragenda rigaruka muri njye. Ntabwo navuga ngo nakureka cyangwa se narekera, ahubwo none hayo mahirwe nyabonye nahita nyafatirana, ntabwo natuma ugenda. Ariko se navuga koko ngo nzaceceka, ntabwo nzigera mvuga, nta kintu nzavuga kugeza aho ukubeshya hagendeye. Ntabwo nakongera kubeshya izina ryawe. Kandi ikindi ntabwo nabura kongera byibuze kuguhoberaho byarimwe, ntabwo nakongera gukina imikino. Ariko kano kanya ndumva byibuze urujijo rwabayeho rucyuzuye gukererwa kuri nge, kuko iri joro ndabona ritandukanye n'iryo nigeze ngira. Ni Kiss Brown, reka twitangire filime bantu bakuru.